Ibyo umugore akwiye kwirinda gukorera imyanya ye y'ibanga. Inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere zivuga ko hari ibintu abagore cyangwa abakobwa badakwiye gukorera imyanya yabo y'ibanga kuko bishobora kubangiza ku buryo bukomeye. Mu mubano w'abashakanye hari ubwo bamwe mu bashakanye bagerageza gukora bimwe mu bintu bakeka ko bishobora kuba byabashimisha mu gikorwa cyabo cy'urukundo ariko batazi ko bifite ingaruka ku buzima bwabo ari byo ibi bikurikira. Isukari. Hari abagore batekereza ko gushyira isukari mu myanya yabo y'ibanga ari byo biri butange umunezero bakeka ko isukari yongera ubushyuhe mu mubiri nk'uko ibihuha bibivuga, ariko si byo na gato kuko gushyira ibintu bifite aho bihuriye n'isukari mu myanya y'ibanga wibwira ko biri buguhe umunezero udasanzwe bishobora kuwangiza kurusha ndetse bikaba byanakugiraho ingaruka zikomeye cyane. Amazi ashyushye. Niba mu buzima busanzwe wikundira koga amazi ashyushye birumvikana ko ari nayo woga mu myanya y'ibanga. Ariko abahanga mu by'ubuzima bavuga ko amazi ashyushye atari meza ku myanya y'ibanga bitewe n'uko yumisha imyanya y'ibanga bigatuma ububobere bugabanuka bityo n'igikorwa cy'urukundo ntikibashe kugenda neza. Gushushanya ahegereye imyanya y'ibanga. Inzobere zivuga ko bene ibi bishushanyo bamwe mu bagore cyangwa abakobwa bashyira ahegereye imyanya y'ibanga bigira ingaruka zidapfa guhita zigaragara ako kanya. Si byiza rero gutaka imyanya y'ibanga muri ubwo buryo kuko bishobora kwangiza. Isabune zihumura. Burya izi sabune zihumura si nziza habe na gato kuko ubwazo zishobora kukwangiza bitewe n'uko imyanya y'ibanga y'abagore cyangwa abakobwa ubwayo yikorera isuku. Icyo umuntu aba akwiye gukora ni ukwisukura bisanzwe nk'uko woga ahandi hose ariko kirazira gushyira amasabune ayo ari yo yose muri iyo myanya y'ibanga. Imibavu. Hari abantu bibwira ko gutera imibavu mu myanya yabo y'ibanga ari byiza cyane cyane kandi ko bishobora kugabanya impumuro mbi ishobora guturukayo, ariko baribeshya cyane kuko iyo mibavu ishobora gutera uburwayi bukomeye cyane. Niba ushaka iyo mibavu yitere ahabugenewe gusa, ibyo birahagije, si byiza kuyitera ku myanya y'ibanga. Iyi nkuru mugejejweho na Bangambiki Habyarimana.